Umwami Yesu Kristo nashimwe cyane, ndamuha icyubahiro. Nzamuye izina rye isumba ayandi mazina. Ndaha ikaze buri umwe wese uteze amatwi ubu butumwa. Ndaha ikaze buri umwe wese utegereje kugaruka k'umwami mukiza n'umucunguzi wacu Yesu Kristo. Ndaha ikaze n'uwo nguwo utazi iyo bijya n'iyo biva, ariko ashobora guhura n'ubuntu nkuko natwe twabugiriwe. Mbahaye ikaze mwese rero. Iyi ni tariki ya 8 ukwezi n'ukwa 11 umwaka ni 2020. Ikaze twumve icyo umwuka atubwira muri ibi bihe biruhije buri umwe wese, kuko isi iradandabirana n'abayirimo bakadandabirana. Yesu numbe hafi, kuko nanijwe n'ibigeragezo by'amasi. Ibibazo by'isi bimburiye waje byinshi, umubiri nawo ugasha kuko wananiza. Ngo mpura n'amajwi aza kunyihebesha, mpinduka ninaneje umutima. Bene data bakundwa, Umwami Yesu natube hafi, atubemo, atureberere, aturinde imbere n'inyuma, aturinde amajya n'amaza, kuko nta mikino. Haleluya. Bakundwa, ntago byoroshye kuko ibi ni ibihe biruhije. Umva, wapinga wagira ute, ibihe birakuruhije, ibihe birakugonze, ibihe birakuzunguje, niyo mpamvu ntangiriye kuri iri jambo rikomeye rivuga ngo nta bundi buhungiro buri muri iyi si, haba mu bakomeye abitwa ko bakomeye, haba mu boroheje, haba mu bazi ubwenge. Mu Bakorinto ba mbere Pawulo niwe ubaza ati umunyabwenge ari, umwanditsi ari he? Umunyampaka we nawe naza zige turebe ari hehe umunyabwenge. Niko Pawulo abaza, abwira Abagereki ngo bari baraminuje. Umwanditsi we ari, umunyampaka se we uwo muri iki gihe barishya abo barihe muri uyu mwanya ndimo kuvugana nawe. Umunyabwenge arihe, umwanditsi arihe, umunyampaka arihe, ujya impaka arihe? Baba ni ngo bazi kuzijya ngo bafite facts. Ntabo. Uyu munsi dufite ibice bibiri. Dufite igice cya mbere tugiye kuvuga ku nanone ko Yesu Kristo ari umwami, ko ari cyo yazize. Tugiye nanone kugaruka ku rubanza rwa Yesu Kristo. Tugiye kugaruka ku rubanza ku cyateye urupfu rwa Yesu. Tugiye kugaruka ku bicishije Yesu Kristo. Tugiye kugaruka ku kuntu Yesu yatsinzwe n'urubanza. Tugiye kugaruka ku kuntu abafarisayo aribo ba bishop, abita abapastori, abita ngo abakozi b'Imana, aribo bamushinje bakamukatira urwo gupfa.
Icyo ni igice cya mbere. Igice cya kabiri ni igice gikomeye cyane. Turarebera hamwe aho ibihe bigeze. Turarebera hamwe aho abavuga ngo Biden ngo yatsinze amatora. Turarebera hamwe abavuga ngo Trump yatsinzwe amatora. Turarebera hamwe aho bikajyana neza n'umuhamagaro wo mu biyaga bigari, aribyo wowe nanjye turimo kumvikana neza tubarizwamo. Yesu Kristo umwami wacu akomeze ashimwe cyane. Tugiye kureba ukuntu Yesu yazize kuba umwami. Yesu yazize kuba nawe yemeye ko yari umwami. Nibyo byinshi cyane, nibyo bibyibushye, nibyo bifite ibiro cyane byamwicishije. Yavuze ko ari umwami, barongera babimusubirishamo arabyemera. Bakundwa, ibihe birakomeye cyane kandi tugiye gusoma muri Yohana ibice 18, turahera ku murongo wa 28. Yohana ibice 18 turahera ku murongo wa 28. Dusome ibice 18 turahera ku murongo wa 28 kugeza ku wa 40. Dusome. Bavana Yesu kwa Kayafa bamujyana mu rukiko. Bande ya mwarimu z'abaribo hari mu museke. Muribuka ko bari baraye bamufashe bamusanze handi kwa Getsimani igihe baza Petero agaca Mariko sungutwi gutyo. Ya muravyibuka ko ari ijoro ryose akaza kugezaho bamugejeje kwa Ana na Kayafa, Petero akamwihakana muri iryo joro. Burakeye rero bumukereyeho bamuzunguza. Ubwabo ntibinjira mu rukiko ngo batihumanya, bakabura uko barya ibya Pasika. Nuko Pilato arasohoka ajyaho bari ati, mwumve ikibazo cy'uwitwa ngo umupagani Pilato. Ati, uyu muntu muramurega iki? Baramusubiza bati, abayuda ari kimwe nk'abanyarwanda cyangwa abarundi. Baramusubiza guverineri bati, uyu iyaba atakoze icyaha ntituba tumukuzaniye. Pilato arababwira ati, ni mu mujyane, mva umuromo, abari mwe mu mucira urubanza nk'uko amategeko yanyu ari. Mwumve, mutega amatwi mwumve. Bandi ngo b'amategeko baminuje amategeko ngo y'idini, ngo amategeko ya Mose. Umva Pilato umuroma. Ni mu mujyane abari mwe mu mucira urubanza nk'uko amategeko yanyu ari. Umva. Abayuda baramubwira bati, twebwe ntitwemererwa kwica umuntu. Umva. Ibyo babivugiye ngo ijambo rya Yesu risohore, iryo yavuze rimenyesha urupfu agiye gupfa. Pilato yongera kwinjira mu rukiko. Mwumvise umuroma ko yabuze amahoro. Ahamagara Yesu aramubaza ati, Pilato byari byamushobeye, wowe uri umwami w'abayuda? Umva ibisubizo bya Yesu, dore nibyo byatumye ntanavuka wigeze asa. Yesu nawe aramubaza ati, mbese ibyo ubibajije ku bwawe cyangwa se n'abandi bakubwiye ibyanjye?
Pilato aramusubiza ati aha umuroma nawe ahita arakara cyane, ahita amucyurira incyuro iruta izindi. Pilato aramusubiza ati ngaho re, uragira ngo ndi umuyuda? Ako mugasurinye ab'ubwoko bwanyu n'abatambyi bakuru nibo bakunzaniye. Umva bamujyanye kwa Pilato abavandimwe be bo mu bwoko bwe n'abatambyi bakuru, abavandimwe be n'abanyedini, ko aribo bakunzaniye. Wa mugabo we wakoze iki? Yesu aramusubiza ati amagambo y'uyu, amagambo ya jambo we, ubwami bwanjye si ubw'isi. Iyaba ubwami bwanjye bwari ubw'isi, abagaragu banjye baba barwanye ngo ntahabwe abayuda. Ubise ariko noneho ubwami bwanjye si ubwino. Ariko mwami Yesu ndagukunda. Pilato aramubaza ati noneho gura umwami. Yesu aramusubiza ati wakabimenye ko ndi umwami? Iki nicyo navukiye kandi nicyo cyanzanye mu isi, ni ukugira ngo mpamye ukuri. Ukuri wese yumva ijwi ryanjye. Pilato ngo aramubaza ati ukuri ni iki? Amaze kubivuga aherako arasohoka ajya aho abayuda bari arababwira ati umva umuroma guverineri, jyewe nta cyaha mubonyeho. Wamwumvise umuroma mupagani? Jye nta cyaha mubonyeho. Icyakora mufite umugenzo ko mbabahorera imboho imwe mu minsi ya Pasika. Mbese murashaka ko mbabahorera umwami w'abayuda? Pilato akomeje kumwita umwami, ariko bongera gusakuza bati si we dushaka, ahubwo tubohorere Baraba uwo yari umwambuzi. Urubanza rwa mbere murarwumvise? Mwumvise urubanza rwa mbere abarurimo? Harimo bene wabo b'abayuda n'abatambyi bakuru. Bene wabo b'abayuda n'abatambyi bakuru abubahirizaga amategeko ya Mose nibo bamureze. Bakundwa bene data, impamvu turimo kugaruka ku byo Yesu yazize ni ukugira ngo abantu bave ibuzimu bajye ibuntu, bo gukomeza kwizingazingira mu mategeko ya Mose ariyo yicishije Yesu Kristo, ariyo yaje gusohoza, ariyo yari igicucu cy'ibizaba, yari negatifu. Hanyuma Yesu aje arapfa, arahambwa, arazuka, negatifu arayihanaguza. Noneho tubimenya neza, tubibona neza, birasobanuka. Uyu munsi turasoma twitonze kugira ngo tubyumve neza. Ibice 19 bikurikiraho, hanyuma tuganire. Nuko Pilato aherako ajyana Yesu, amukubita imikoba. Abasirikare baboha ikamba ry'amahwa barimwambika mu mutwe, bamwambika n'umwenda w'umuhengeri. Baramwegera baramubwira bati ni amahoro mwami w'abayuda. Bamukubita inshyi. Yatangiye gukubitwa aha akiri kwa Pilato. Pilato yongera gusohoka, ibyamwanze mu nda. Ndaza kubabwira impamvu muri Matayo. Yongera gusohoka arababwira ati dore ndamusohoye, ndamubazaniye ngo mumenye yuko ari nta cyaha mubonyeho. Nuko Yesu asohoka yambaye ikamba ry'amahwa n'umwenda w'umuhengeri. Pilato arababwira ati uwo muntu nguyu
umva 6, aha niho nshaka. Abatambyi bakuru n'abasirikare bamubonye batera hejuru bati, mubambe, mubambe. Pilato nanone yanga kuva ku izima, ngo arababwira ati, muba rimwe mu mujyana mu mubambe. Wumvise? Kuko jyewe ntamubonyeho icyaha. 7, abayuda baramusubiza bati, dufite itegeko, kubw'iryo tegeko akwiriye gupfa, kuko yigize umwana w'Imana. Pilato noneho baramusonze. Yumvise ibyo arushaho gutinya, nuko yongera kwinjira mu rukiko, maze abaza Yesu ati, wambabarire ukambwira kuko wavuye he? Ariko Yesu ntiyagira icyo amusubiza. Ahangaha ndahakunda ariko. Pilato aramubaza ati, uranyihorera? Ntuzi yuko mfite ububasha bwo kukurekura, kandi ko mfite ububasha bwo kukubamba? Yesu agiye kumusekura. Yesu aramusubiza ati, ntiwagira ububasha bwo kugira icyo untwara utabuhawe buvuye mu ijuru. Nicyo gituma ukungabije akurusha icyaha. Nta bubasha bwo kugira icyo untwara utabuhawe buvuye mu ijuru. Niyo mpamvu ngo ukungabije akurusha icyaha. Nicyo cyatumye ushyirwa hejuru, uhabwa izina risumba ayandi yose, kugira ngo amavi yose apfukame mu izina ryawe. Ari ibyo mu ijuru byose cyangwa ibyo mu isi no munsi yayo, kandi indimi zose zature kuri Uwiteka. Mana yanjye we, niba hari ahantu ntinda nkayishurirwa ibintu byinshi, ni mu rubanza rw'umugabo w'umuyuda Yesu Kristo w'i Nazareti. Uhereye ubwo Pilato ashaka uburyo bwo kumurekura, ariko abayuda batera hejuru bati, nurekura uyu uraba utari inshuti ya Kayizari, kuko umuntu wese wigize umwami aba agomeye Kayizari. Ngiye kubabwira ikintu gikomeye cyabaye muri urubanza. Pilato yumvise ibyo, asohora Yesu yicara ku ntebe y'imanza ahantu hitwa amabuye yashashe, mu Ruheburayo hitwa Gabata. Ubwo hari ku munsi wo kwitegura ibya Pasika, hari nk'isaha 6. Nuko abwira abayuda ati, Pilato yakomeje kuvuga ngo umwami wanyu, umwami wanyu, nguyu umwami wanyu, nanone ngo nguyu umwami wanyu. Abayuda nabo batera hejuru bati, mukureho umubambe. Pilato ntiyashirwa, arababwira ati, mbese mbambe umwami wanyu? Abatambyi bakuru baramusubiza bati, nta mwami dufite keretse Kayizari. Pilato aranyegeka, arahera ko aramubaha. Bakundwa bavandimwe, murumva iby'uru rubanza. Uru rubanza rurimo bene wabo na Yesu n'abanyamadini. Umuroma yakoze uko ashoboye kugira ngo amurekure. Muri Matayo 27 hari ibintu bikomeye bigaragaza ko kwa Pilato bari
bamaze kumenya Yesu uwo ari we. Umugore wa Pilato yararose. Bakundwa, mutega amatwi mwumve. Yararose umugore wa Pilato. Umugore wa Pilato yararose muri Matayo 27 umurongo wa 19. Kandi ubwo yari yicaye ku ntebe y'imanza, umugore we ni Pilato toujours amutumaho ati, ntugire icyo utwara uwo mukiranutsi, kuko naraye ndose byinshi kuri we byambabaje. Umva, ariko abatambyi bakuru, murumva inshuro abatambyi bakuru bagaruka n'abakuru boshya abantu. Abambere mu koshya boshya abantu ngo basabe baraba bicishe Yesu. Bakundwa, nuko Pilato abonye ko arushwa n'ubusa, aha ni kuri 24, ahubwo ko barushijeho gushega, aha niho nashakaga cyane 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 cyane, yenda amazi akarabira imbere y'abantu ati, yeweho nta cyaha kindiho. Mwumva Umuroma ngo arikuraho imivumo, nta cyaha kindiho kubw'amaraso y'uyu mukiranutsi. Mwumve Pilato, birabi byanyu. Abantu bose baramusubiza bati, amaraso ye natubeho no ku bana bacu. Niyo yagiye kubamarisha, niyo yabamarishije, niyo ahora abamarisha. Maze ababohorera Baraba, amaze kumukubita imikoba aramutanga ngo abambwe. Ntabwo nagiye muri detaye z'ibindi byaha bamureze, hano ni ikibazo cy'ubwami gusa. Ikibazo cy'ubwami. Ikibazo cy'ubwami nicyo Yesu hano nibanzeho. Yazize cyane. Ubwami no kuba umwana w'Imana. Ubwami no kuba umwana w'Imana. Ibintu bibiri bikomeye ku mukristo. Ibintu bibiri bikomeye kuri Yesu Kristo. Kuko Yesu Kristo ni Imana, akaba umwana w'Imana, akaba umwami w'abami. Murumva ibyo bintu yarezwe bikomeye. Ibintu tuzabireba ubutaha. Ibintu bibiri yarezwe byamwicishije. Isabato tutari ntago tuyizamo byo gusenya urusengero, ntitwabyinjiyemo ya. Turabanza ibi bibiri bikomeye. Kandi umukristo wese biri muri fondasiyo y'ubukristo ujye ubimenya, dore ko n'impanda igiye kuvuga, igiye kutuvugiraho rwose. Bamureze ko yise umwami kandi akiyita n'umwana w'Imana. Ako ngako nizeye ko urimo kukumva neza ko yise umwami kandi akiyita n'umwana w'Imana. Bakundwa rero, ibintu bizingiye aha kuba ari umwami no kuba ari umwana w'Imana. Ucengere mu Kristo, wumve cyane ibi bintu bibiri icyo bisobanura. Uyu mwami Yesu Kristo afite ubwami. Yabwiye umupagani Pilato ati, wikurirwa wirushya uzana ibintu by'amatiko. Ubwami bwanjye ntago ari ubw'isi, iyi ngiyi murimo wona Herode na bariya batakataka. Iyo biba ari ibyo, wa Muroma we, ingabo zanjye ziba zaje zikarwana. Ariko nta mpamvu yuko zaza, kuko ntago nge ndwanira ibyina. Ntago nge ndwanira ibyina. Pilato byaramushobeye, ndakubwiza uko niba hari urubanza muri iyi si rwashobereje umucamanza waregewe, ni urubanza rwa Yesu Kristo w'i Nazareti.
noneho 19 ku murongo wa 17 tugiye kureba ukuntu Pilato yababereye ibamba. Noneho ibintu arakaravye yikuyeho amaraso, abayuda bati yadukurikirane. Pilato ati jewe n'abanjye bose n'ibyanjye byose amaraso y'uyu mukiranutsi ntatubarweho. Bati twebwe yatwihere atubarweho n'abacu n'ibyacu, icyo dupfa nuko umubamba. Have rero kuri 19 Pilato yandika urwandiko arushyira ku musaraba rwanditswe ngo, umva Pilato nanone umuroma yarabazengereje, Yesu w'i Nazareti umwami w'abayuda. Urwo rwandiko rero benshi mu bayuda bararusoma kuko abantu babambye Yesu, ahantu babambye Yesu hari ubugufi bw'umurwa, kandi rwari rwanditswe umva mu rurimi rw'uruheburayo no mu ruroma no mu rugiriki. Abatambyi baragarutse kuri 21. Nuko abatambyi bakuru b'abayuda babwira Pilato bati, gavana, ntiwandike ngo umwami w'abayuda, ahubwo wandike uti abanyedini Mungu tu, wandike uti yiyise umwami w'abayuda. Pilato abamena umutwe, umuroma ati cyo nanditse nacyanditse, mwakire amagambo y'Imana. Imana amagambo yayo muyakire. N'urubanza uru n'urubanza rwa Yesu Kristo, kugira ngo dusobanukirwe ngo imbaraga z'umwanzi zirimo gukorera hehe. Imbaraga z'umwanzi niba zakoreraga mu bapagani, twamenye uko twitwara. Tega amatwi mwumva. Niba Satani yakoreraga mu isi nk'uko tubivuga, nk'uko tubizi, agakorera mu gipagani ku mugaragaro, haba itandukaniro hagati y'igipagani n'igikristo, haba itandukaniro hagati y'abizera n'abatizera. Ariko umva ikibazo, umva ibiteye umujinya, umva ibiteye gusobanya, umva ibidurumanya abantu, umva ibituma abantu bavangirwa, baba confused, batazi byaba abantu bibabagonga. Umva icyo ari cyo, nuko Satani akorera cyane mu banyedini kurusha abitwa abapagani. Yes. Umwanzi akorera mu banyedini, ngiye kukubwira impamvu, kurusha mu bapagani. Impamvu abapagani nabe ubuziraherezo keretse ugira ubuntu akavamo. Abapagani n'abayoborana nabo muri iyi si yagabiwe kugeza Yesu Kristo aje kuyimwambura akabihindura bishya. Naho abanyamadini bishushanya bitirirwa Yesu, abo nibo bakirimbuzi, abo nibo bagobe, abo nibo baca ibintu, kuko bafite impu ebyiri. Tega amatwi. Ntibakonje ngo bemere bajye mu gipagani, ntibashyushye ntibabira ngo bemere baze mu bizera. N'akazuyazi gakubita hirya no hino mu by'isi kariyo, mu byitwa by'ubwami bw'Imana kakazanaho kakivangamo. Niyo mpamvu wabonye ko mu rubanza rwa Yesu Kristo abatambyi bagaruka inshuro ntashobora kukubwira, bagahangana n'uwitwa umupagani w'umunyamahanga utari n'umuyuda, ababwira ati jye ntabyo mbona,
n'amategeko yacu ntabyabona, ahubwo ni mu mujyane mwebwe mukoresheje amategeko yanyu. ya Mose nkaho yababwiye ati uyu ni mwene wanyu, kuko mu mwanya yanamubwiye Yesu, yabajije Yesu aramwihorera avuga ati ngahore. Murebye wa musore atangiye, ndakubaza ukanyihorera ati uragira ngo gende umuyuda se? Ubwoko bwawe n'abatambyi bakuru bakunzaniye Mr. wakoze iki? Wakoze iki? Uri umwami? Ati wakabimenye, nicyo navukiye. Ati uyu ni Yesu Kristo, umwami w'abayuda. Abishopu bati wikwandika utyo gavana, andika ngo yise umwami w'abayuda, kuko twe nta wundi mwami tugira uretse Kayizari w'Umuroma. Abantu bazikoraho kweli. Yesu ikimenyetso kigirwa impakasha. Benshi bagomba kugwa, abenshi bakabyuka. Banyivuka ni wowe naragijwe, nta wundi mugisha mfite utari wowe. Banyivuka ni wowe naragijwe, guhera igihe navaga mu nda ya mama, muri wowe aho ngaho gusa. Bakundwa bene data, turi mu rubanza rwa Yesu Kristo kugira ngo tumenye ngo isi ikora gute. Isi ikora gute, bimeze bite. Nagira ngo ba Kristo bategereje kugaruka k'umwami wacu Yesu Kristo, ba Kristo tumenye ngo hari abapagani kubamenya nta kibazo, ababi mumenye ngo ni aba banyamadini. Abangaba ababiyoberanya ku buryo kugira ngo uzamumenye ugomba kuba wuzuye umwuka w'Imana, kuko nawe aravuga Yesu, arahanura, arifata nk'umukristo, afite amagambo ya Bibiliya. Abo bayobeje benshi, barimbuje ingo nyinshi, barimbuje benshi, bayobeje benshi. Muzababwirwa n'imbuto bera, ntacyo abakristo bakibirebaho. Sinzi uko bameze, wa mugani wa Pawulo, sinzi uwabaroze abwira Abagalatiya. Abakristo benshi bahindutse Abagalatiya, babanjije iby'umwuka babiherutse iby'umubiri. Sinzi icyabaye, niba ari umubiri z'imyuka y'imperuka, sinzi ikibaye mu bakristo. Ntago bagishaka ijambo, barishakira ibintu by'inkuru gusa, inkuru zipfuye. Barishakira abantu baborohereza bababwira ibyo mwese, barashaka gukurikira abafarisayo n'abanditsi. Kandi ijambo rirabaza ngo umunyabwenge arihe, umwanditsi arihe, umunyampaka arihe. Abantu bose ko baminjariwe, abantu bose ko barimo guhinda umushyitsi. Ndakubwiza ukuri ngo iki ni igihe cy'umugabo kigasiba undi. Ni igihe cy'umugabo kigasiba undi. Yesu yazize mu bintu yazize bikomeye,
bikomeye. Vana biriya byo by'urusengero n'amabuye, vana biriya byo kuvuga ngo yakije abantu ku isabato, vana biriya byo kuvuga ngo yatutse nde sinzi ngo yabwiye ngo ni ingunzu, vana bibiri. Ibi bintu bibiri, kuba yita umwana w'Imana akongera akita umwana, ubyandike ahantu, ubiminine, ubyuze, urakuramo ikintu, urakuramo ikintu gikomeye. Yesu Kristo nashimwe cyane. Haleluya. Nagira ngo mbasabe bene data bakundwa, uyu Yesu yahanuwe kera kuva mu itangiriro. Uyu Yesu, formule yo kugira ngo uzabane nawe ni ukumwizera. Kwizera ko yagupfiriye ku musaraba, kwizera ko yakumeneye amaraso, kwizera ko yahambwaga akazuka, kwizera ko agiye kugaruka akazaza gutwara abamwizeye akajyana nabo kugira ngo azabane nabo, kwizera ko yakuvanye mu rupfu akagushyira mu bugingo buhoraho, kwizera ko igihano kiduhesha amahoro, igihano twari guhabwa, icyo urupfu rwari gupfa ari we warupfuye mu kimbo cyacu, nta kindi kintu kiza tumukoreye kubera urukundo gusa, uwo gusa. Uyu niwe nazanye. Uyu munsi twari ku rubanza rwe ku birego bibiri by'ingenzi, ariko ndanamuzana kugira ngo haraho yaba ariyo chance uhawe yo gusobanukirwa uyu mugabo w'i Galilaya, Nazareti hariya, kugira ngo umwizere mu mutima, umwakire mu bugingo bwawe, akubera umwami, umukiza n'umucunguzi. Nkubwiza ukuri ngo Yesu uyu nkubwira, mu kanya gato ko guhunza wakumva impanda ivuze agatwara umugeni we, uwo yakoye amaraso, uwizeye ko yamubereye, uwamwizeye ko yamukoye. Nizeye ko yarankoye, umva, yankoye inkwano nta numwe wari wayikwa undi mwisi. Uzambwira umuntu, uzambwira umusore uko yaba ameze kose wakunze umukobwa akagenda akamusaba iwabo, yamara kumusaba iwabo bati tuzanira inkwano, akavuga ati inkwano mbahaye nimugende mu mbambe ku musaraba nambaye ubusa, amaraso yanjye ameneke, ayo maraso niyo nkwano mbahaye. Uzambwire umusore wigeze akwa ko kubitwa, arara kubitwa, akirwa kubitwa, ashinyagurirwa, akambika ubusa, akambwa ku musaraba, ati iyo niyo nkwano nkunzi uyu mukobwa cyane. Mumbwire, ufite amagambo menshi ufite n'ibisobanuro, ariko bakubajije ngo umunyabwenge ariyo, umwanditsi ariye, umunyampaka wo muri ibi bihe ariye, abo nibo ushaka nanjye kugira ngo baze ngo bajye impaka. Ninde musore, ninde mugabo w'umukire ku isi wakoye amaraso ye akayakwa umugeni wakataraboneka? Nta uri bubone. Je nakowe rero, nanjye uyu mugabo wanjye rero, nanjye uyu twasezeranye mu buryo bwemewe n'amategeko kuzabana ubuziraherezo ntawe hemukiye undi, ariko ntago ubukwe bwari bwabo, ariko inkwano yaremewe, inkwano yayishyiriye data wa twese. Data wa twese aravuga ati sindabona inkwano imeze itya, ndamuguhaye Maria Esther murebwe nyina makungu, ndamuguhaye dusezerana itariki uzamujyaniraho. Yansabye kwa data wa twese, yansabye kwa data wa twese, yafata irembo arasaba arakwamba muri komine, inkwano iremerwa, muzarayemera, iramunezereza, n'amaraso ye, n'amaraso nakowe, n'amaraso yanguze, niyo mpamvu w'inkoma jya mu byawe ashibrefe, bawigiyeyo meze gutya, ujye ubimenya, ujye wigirayo.
narakowe nakowe ibintu bitavuga ngo miliyo 2 miliyo 3 miliyo 4 miliyo vewiti benzi limuzini ya muzamumbwire umuntu uzambwira umusore wagiye gusaba bakamusaba inkwano agakwa amaraso ye muzamumbwire niba hari muri isi umva nzijyanira he kuko nzaba natsinzwe wenyine gusa umusore umwe wenyine gusa niwe wavuze ati ndabyemera mpaka inkwano data bukwe ayemeye akundi wumvise ukuntu mpenze sinzi niba urimo kubyumva wumvise ukuntu mpenze ariko ndahenze cyane ndi umugeni uhenze niyo mpamvu ba wigiye ntungome ndi umugeni uhenze bikomeye ndi umugeni wakowe amaraso atagira icyaha ndi umugeni wamenewe amaraso atagira inenge wowe niyo mpamvu ngusaba niba nawe uri uwo nguwo agaciro aya maraso nayo yaguhaye agaciro we kandi zakaguha dore nguki niba nawe uri umugeni niba nawe warakowe aya maraso subiza amaso inyuma yaha agaciro sha nawe nayo yarakaguhaye sha agaciro sha yagukuye mu kuzimu yagukuye mu gucirwaho iteka akwicaranya nawe mu bwami bwe niho nibikira ngo nguki ngo nguki nuko nkubashije ndabikubashije ndabikubashije ariko wowe sinzi ibyo bagukoye gukoya amase cyangwa ihene ntabwo mbizi urabisuzugura wakowe iki wowe kimbwire mbwira icyo wakowe wowe cyangwa uraho gusa uri maraya mutupu uri gusambana iminsi yose ntabwo uzi ko wasabwe ntabwo uzi ko wakowe nta nubwo uzi ko bafashe irembo genda iriya warasabwe cyangwa baragukoye se bagukoye wenda inkoko ntabwo mbizi benda tabakundwa ibintu birakomeye warakowe wakowe iki jyana ko amaraso niba wumva nta utazi niyo bijya ari n'ubwa mbere ubyumva ko wakowe akira uwo nguwo wagukoye deja icyo agushakaho nuko umwemerera yaragukoye deja ariko nutabyizera nutabyemera nutamwakira nutemera ibyo yagukoreye naho muzahurira ngaha ndabikubwira ku mugaragaro ndakurahiye reka ngasubiremo nta mvuze imvugo se guhanikiye da wa mugani yaragukoye deja ariko uragomba kubimenya uragomba kumenya ko wakowe hanyuma wagukoye wemere iyo nkwano wemere uwagukoye wizere icyo gikorwa wizere ko wakowe noneho mubigendanemo
utegereze ubukwe rero sasa nibyo nakubwiraga. Yesu aduhana umugisha. Tugiye kurebera hamwe mu magambo make, tuzakomeza ubutaha umuhamagaro w'ibiyaga bigari. Turawureba mu magambo make turihuta, tuba dufite agahe gato. Tuzakomeza ubutaha n'umuhamagaro w'ibiyaga bigari, ariko tugiye gusogongera. Haleluya, haleluya. Hari abamaze kwizera Yesu Kristo umwana w'Imana wabakoye umwami wacu. Hari abamaze kumwizera, kumwakira mu bugingo bwabo. Erega iki ni igihe gikomeye, ni igihe kiruhije we, ni igihe kiruhije. Ni igihe kiruhije. Yego ya haleluya. Urakoze Yesu, ya urakoze ko wankoye we, urakoze ko wankoye amaraso kandi ntushaka gukoranura. Ntabwo ushaka gukoranura, ntabwo bikunda. Kereka genda ivuyemo nkajya kuba maraya, kereka ntagutegereje nkajya gushaka abandi ba takataka, nkajya gushaka za takataka. Kereka genda ivuyemo, mvuye mu masezerano. Ariko wowe nguko byagenda kose ukomeza kuba wizerwa, uko byagenda kose, keretse ngewe ari ubyanze, kubera ko muri gihe habamo kuvuga ngo yego cyangwa oya, ndabyeme cyangwa ndabyanze. Aho ariko kanongere mbikurahire, reka nongere mbigusezeranye, ntabwo nzanabirota, kuko wankunze urukundo rukomeye. Unkunda ntari wo gukundwa, unkunda ntabikwiriye, unywa inkwano y'amaraso yawe. Ugeze ubona umuntu ukwa undi urupfu rwe, have ntimugaceze. Mwakire uwo mwami w'abami, uwo mwana w'Imana, mwakire mu bugingo bwawe. Mwakire wabakoye, atari ukubera ko mwari mwiza, mwari babi, twari babi. Dukora twoza, arimo aradutunganya. N'ubu ngubu yoza umunsi wose, uwo munsi wose rwatunganya umugeni we. Uremera ko gutunganya, emera ko gutunganya mu izina rya Yesu. Haleluya. Tugiye kureba amagambo make ya umuhamagaro w'ibiyaga bigari, ari byo turimo Rwanda Burundi, ari byo abantu mana we. Umuhamagaro w'ibiyaga bigari, umuhamagaro w'ibiyaga bigari, Rwanda Burundi Kongo, Kongo Rwanda Burundi, Rwanda Burundi Kongo, Kongo Rwanda Burundi. Nagira ngo mbamenyeshe ko inkuru zirimo gucicikana ari ngo itorwa rya Biden yego, ariko hari ko Imana yavuze kuri Trump, ntabwo ari ngombwa kubisubiramo. Hanyuma ibingibi byo muri Amerika, muri akagahe nise transit, akagahe nise transit cyangwa état d'urgence. Akagahe nise état de siège, akagahe nise couvre-feu hagati yaha kugeza mu kwa mbere. Reka turebe iby'Abanyamerika ko bimeze, kandi birateganye, biracomekanamo n'ibiyaga bigari. Hari aho biziranye ibirimo kubera muri Amerika kuva ubu kugeza kiriya gihe, hari aho biziranye n'ibigiye kubera mu biyaga bigari muri aya mezi nk'abiri atatu gutyo. Ibintu bimeze bityo, reka ntagire umuntu mbeshyera. Urumva ntabwo nashimishijwe n'ibyabaye muri Amerika kubw'impamvu nyinshi, ariko reka turebe icyo Imana ikora hagati ahangaha. Ngo wavuze ngo Imana sirakora iki? Umva, reka turebe ba Kristo bavandimwe, ba Kristo bukuri bo mu isi yose, ndumva mutashimishijwe n'iki kintu. Biramutse Biden ari igihe cya Biden, sinzi ikintu ngiye kuvuga. Aramutse ari igihe cya Biden, Imana yemeye ko Biden ari we ujya kuri iyi ntebe ya kiriya gihugu cya Amerika, ndakubwiza ukuri, yaba ari ifirimbi ya nyuma ya murokore mu Kristo. Mbese twaba turimo kubwirwa ngo noneho nimwiyeze kurushaho, nimwitegure kurushaho, kuko impanda anytime yavuga. Icyo ndakikubwira gutyo, ari igihe cya Biden. Rero
kuva ubu kugeza igihe umuperezida wa Amerika azarahirira. Reka turebe cyangwa ubwira nutabyumva ubyihorere. Reka turebe kuva iki gihe kugeza kiriya gihe, reka turebe mu biyaga bigari igishobora kuba cyaba. Cyangwa ubwira urimo uracyumva? Yego iya byanyobeye kugeza na n'ubu byanze ko mbyakira. Yewe ni njyewe urimo kwivuga, ntabwo ari wowe. Njyewe ndimo kukubwira ngo byananiye kubyakira. Byananiye rwose. Dusome. Dushobora reka mbabwire bene data. Umuhamagaro w'ibiyaga bigari. Ngiye kubasomera Yesaya 18 na 19. Nshatse ndekeraho, noneho tuzabiganireho ubutaha. Yego di. Nawe wahishuriwe ariko. Nawe wabihishuriwe, nawe hari icyo wumvisemo, kuko hari benshi Imana yabibwiye, mu Barundi n'Abanyarwanda n'Abakongo, hari byinshi Imana yababwiye. Haleluya. Yesaya 18. Ngo dore igihugu gihindisha amababa kiri hakurya y'imigezi ya Etiyopiya, cyatumye intumwa zinyura mu nyanja zigenda ku mazi, ku bihare by'inkorogoto, kiti nimugende mwa ntumwa mwe izimpaye amaguru, musange ishyanga ry'abantu barebare b'umubiri urembekereye, ryahoze ritera ubwoba na bugingo n'ubu. Ishyanga risenya rigasiribanga igihugu cyaryo kigabanywa n'imigezi. Yemwe baturage bo ku isi mwese, yemwe abatura ku isi, ibendera nirishingwa ku misozi miremire mujye mureba, kandi ikondera nirivuga mujye mwumva, kuko Uwiteka yambwiye ati, nzigumira mu buturo bwanjye nitegereze imere nk'izuba ritera ibishashi, nk'igicu cy'ikime cyo mu gihe cy'ubushyuhe bwo mu isarura. Nuko isarura ritaragera, ururabo ruhunguye, tega amatwi wenda ibyo nsoma ubyumve neza, inzabibu ari intenge, amashami magufi azayatemesha impabuzo, n'amashami agabye azayatema ayakureho. Bazasigara ari ibirundo, basigiwe inkongoro zo ku misozi miremire n'inyamaswa zo mu isi. Inkongoro zizabarya muki, n'inyamaswa zo mu isi zose zizabarya mu itumba. Icyo gihe, tega amatwi wowe wagararage, bazazanira Uwiteka Nyiringabo abantu barebare b'umubiri urembekereyeho indabukirano, aribo bantu bahoze batera ubwoba na bugingo n'ubu. Ishyanga risenya rigasiribanga igihugu cyaryo kigabanywa n'imigezi. Babazane ahantu h'izina ry'Uwiteka Nyiringabo, ari wo musozi wa Siyoni. 19. Dore Uwiteka ahetswe n'igicu cyihuta, aragenda ajya muri Egiputa. Ibishushanyo bya Egiputa bizanyeganyegera imbere ye. Umutima wa Egiputa uzayagira mu nda. Nzateranya Abanyegiputa bisubiranemo. Surinya. Umuntu wese arwane na mugenzi we, umuntu arwane n'umuturanyi we. Umudugudu uzarwana n'undi, ubwami buzatera ubundi bwami. Egiputa hazakuka umutima, nanjye nzica imigambi yabo. Abanyegiputa bazaraguza ibishushanyo n'abapfumu, bashikishe abashitsi barogesha amarozi. Abanyegiputa nzabagabiza umutware w'umunyamwaga, kandi umwami w'umunyarugomo azabategeka. Ni ku Uwiteka Nyiringabo, umwami Nyiringabo avuze. Uruzi rudendeje ruzakama, kandi uruzi rutemba ruzagabanuka. Inzuzi zizanuka, kandi imigezi ya Egiputa izatemburuka ikame,
imfunzo n'imiberanya bizahonga. Urwuri rwo kuri Nili Susurinya ku nkengero yayo n'imyaka yose ihahingwa bizuma bishireho bye kongera kuboneka. Abarobyi bazarira, abarobesha indobo muri Nili bose bazaboroga, n'abarobesha inshundura muri ayo mazi bazacika intege. Kandi abakoraga ubugwegwe bushanduye n'ababoha imyenda yera bazumirwa. Inkingi za Egiputa zizavunagurika, n'abakorera ibihembo bose bazagira umubabaro mu mutima. Abatware b'i Sowari ni abapfapfa rwose. Inama z'abajyanama ba Farawo n'ab'abahanga zihindutse iz'ibyigenge. Muhangara mute kubwira Farawo muti ndi umwana w'umunyabwenge, ndi uw'abami ba kera? Nuko rero abanyabwenge bawe bari hehe? Ngaho nibakubwire bamenye imigambi Uwiteka Nyiringabo afitiye Egiputa. nanjye ntyo. Abatware b'i Sowari bahindutse abapfapfa, n'abatware b'i Nofu barashutswe. Nibo bayobeje Egiputa, kandi ari bo buye rikomeza imfuruka ry'imiryango yaho. Uwiteka ashyize umwuka wo kuganda muri Egiputa hagati. Muri Egiputa hagati haca akarongo cyane gatukura. Bahatera gufudika mu mirimo yaho yose, nk'uko umusinzi adandabirana mu birutsi bye. Kandi muri Egiputa nta murimo uzakorwa, wakorwa n'umutwe cyangwa ikibuno. Ubu ngubu ikibuno bavuga ngo ni njyewe ugihimbye, ngo ndatukana. Wakorwa n'umutwe cyangwa ikibuno, ugakorwa n'ishami ry'umukindo cyangwa n'umuberanya. Uwo munsi Egiputa hazamera nk'abagore, hazatinya hahindishwe umushyitsi, nuko Uwiteka Nyiringabo ahabanguriyeho ukuboko. Igihugu cya Yuda kizahinduka icyo gutera Egiputa ubwoba. Uzakibwira wese azatinya kubw'imigambi y'Uwiteka Nyiringabo yagambiriye kuri Egiputa. Hari aho rero tugiye kugera hakomeye. Uwo munsi mu gihugu cya Egiputa hazabamo imidugudu 5 ivuga urunyakanani, irahira Uwiteka Nyiringabo. Umwe uzitwa umudugudu wo kurimbuka. 19 harakomeye cyane. Umurongo wa 19 tuzabireba ubutaha. Uwo munsi hazaba igicaniro cyubakiwe Uwiteka mu gihugu cya Egiputa hagati. Kandi ku rugabano rwacyo bazashingira Uwiteka inkingi. Izaba ikimenyetso cy'umuhamya ku Uwiteka Nyiringabo mu gihugu cya Egiputa, kuko bazatakambira Uwiteka babitewe n'ababarenganya. Nawe azaboherereza umukiza n'umurengezi azabakiza. Nuko Uwiteka azimenyesha Egiputa, kandi abanyegiputa bazamenya Uwiteka uwo munsi, ndetse bazaramya batamba ibitambo bature n'amaturo. Bazahiga umuhigo ku Uwiteka bawuhigure. Uwiteka azatera Egiputa yice kandi akize. Nabo bazagarukira Uwiteka, azahendahendwa nabo, nawe azabakiza. Uwo munsi hazaba inzira ngari iva muri Egiputa ijya i Bwashuri. Abashuri bazaza muri Egiputa, n'abanyegiputa bazajya i Bwashuri, kandi abanyegiputa n'abashuri bazasengera hamwe. Uwo munsi Abisirayeli bazaba ba gatatu kuri Egiputa na Ashuri, bo guhesha isi umugisha. Kuko Uwiteka Nyiringabo abahaye umugisha ati, aha hanyuma rero hapfumure abantu banjye b'abanyegiputa n'Abashuri umurimo w'intoke zanjye, n'Abisirayeli gakondo yanjye bahirwe. Abantu banjye b'abanyegiputa n'Abashuri umurimo w'intoke zanjye, n'Abisirayeli gakondo yanjye bahirwe. Aha harimo umuhamagaro w'ibiyaga bigari, kandi ibyawuhamagariwe
byasohoye, niyo mpamvu ibingibi bisomwe. Bakundwa, ntabwo turi bwinjiremo hano, gusa icyo nagenda mbabwiye nuko Egiputa irimo kuvugwa hano ni Afurika. Iyo Bibiliya ivuze ngo Egiputa biba bivuze Afurika. Mwumvisemo na Nili, mwumvisemo n'ibintu, mwumvisemo cyane cyane igicaniro. Hangaha niho tuzibanda ubutaha ku gicaniro cyo muri Egiputa hagati, igicaniro mu gihugu cya Egiputa hagati, igicaniro mu gihugu cya Egiputa hagati. Ibi ngibi ushobora kuba warabibwiwe uri umunyarwanda, ushobora kuba warabibwiwe uri umurundi, ushobora kuba warabibwiwe uri umunyekongo wahagana hariya. Rwose ntimukajye mubipfa, nimuzajya mubihurizaho, kuko nabyo bifite ibyabyo. Nyamara igihe kiregereje kugira ngo abantu batangire bamenye ko tugeze mu bihe byo gusobanukirwa umuhamagaro wacu nk'abo mu biyaga bigari, kugira ngo tumenye n'ibya Nili, kugira ngo tubimenye neza, Haleluya. Haleluya. Niba ari Biden Uwiteka yemeje, umurokore wese aho hari mu isi yiyegeranye yirundarunde, yiyeze. Ariko niba hari ukundi Imana yabigenza ikatwongerera agahe ko kwitegura, nabyo twayishima. Wenda ataba Kristo barokore mumenye ibihe, barokore mumenye inkuru uko zimeze, apana ku inkuru zinyankuru. Hari inkuru dukeneye kumenya, hari inkuru natwe tugomba kumenya kugira ngo tumenye ibihe. Nimubaho ngaho mumenye nk'abandi ngo televiziyo ngo sanzefe ngo toka satani. Beza tabakundwa, mukurikire mwo kubaho gusa mutazi ibyari byo, ntabwo muri bumenye ibihe. Turi mu bihe byo kumenya, ibihe. Kuva nkivuka ni wowe naragijwe, guhera igihe navaga mu nda ya mama, mbonera ibyiza. Ay wewe, hari ikimenyetso gikomeye cyane. Wenda atabakundwa, hari ikimenyetso gikomeye. Buriya njyangira akoba kaka iyo nibutse ijambo rivuga ngo abazi byinshi bazabazwa byinshi, njyangira akoba. Hari iri jambo rivuga ngo mu burasirazuba bwo hagati hariya mu Moyen-Orient, hakongera kabiri naryo ngo mu burasirazuba ngo bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Hari ikintu cyitwa ngo uburasirazuba Samuel. Ibi bintu by'uburasirazuba harimo ikintu umva babwira. Urareba hariya ahantu hitwa ngo uburasirazuba buriya bwa Moyen-Orient,
hariya mu kigobe hariya mwa Isirayeli n'abariya barabu. Ikintu kiri mu burasirazuba sinzi icyo ari cyo. Ibigiye kubera hariya mu biyaga bigari burasirazuba mu isimbizi bwa Nturo. Umva bantu, umva ibirangaza shwi. Nubwo mbabwira ngo amakuru, hari amakuru ya ngombwa, hari amakuru ya ngombwa n'ayandi yo gutigiye. Yes, ibyo mugomba kumenya kubitandukanya, amakuru ya ngombwa n'ayo gutesha abandi igihe. Nukuri ntabwo ukeneye muroko wowe utegereje kugaruka kwa Yesu Kristo, ntabwo nta zindi nkuru ukeneye inkuru zikumenyesha ibihe. Ukeneye inkuru zo kumenya ngo Isirayeli bigezeye. Niyo saha y'Imana, niyo saha y'Imana, niyo Imana ibariraho. Nizo nyigisho tugezeho na bene data turimo kwigana inyigisho z'ibihe, niyo nyigisho tugezeho kuwa mbere. Irakomeye bikomeye byo nyengo bikomeye. Kuwa mbere aba turimo kwiga inyigisho z'ibihe, niyo nyigisho tugezeho. Yes, Israel isaha y'Imana y'ubuhanuzi. Ibyo byo ugomba kubimenya. Ariko ibintu byo kuvuga ngo simbizi ngo abantu ngo babaye ngo abantu babafunze ngo none ngo sinzi cyabaye ngo none umugore yabyaye ngo none ngo umwana we ngo yatsindiye ngo kujya muri kaminuza. Ngo none ngo aje kuvuga ubuhamya bw'ukuntu Yesu amenya n'abantu Emilio nundi yabyaye abana Emiliyari. Ibyo ni bigutesha igihe. Tumenya kenge ko gutandukanya ibidufitiye umumaro by'ubugingo, byubaka ubugingo, n'ibindi bidutesha agaciro. Ngombwa yego reka sha ntagire ikigutesha igihe. Reka yaba umuntu yaba abantu yaba ibintu, reka maze usigare bw'isi kubera siki. Abantu muze twiyeze ku gato, twiyeze ku kanini. Aho wapoteye uhamagare Yesu akwezi. Nyamuneka izina rya Biden sinzi uko rimeze. Katurebe kuva ubu kugeza muri kuriya kwezi kwa mbere, katurebe ukuntu Yesu ashobora kubigenza. Sinzi ibyo ari byo. Trump we Trump Donald Trump wa mugani umuhinde umukozi w'Imana ati mwigeze mubona umuntu umwe gusa akangwa n'abantu bose, akangwa n'abakomeye, agahangana na Loni, agahangana n'abashirwa, agahangana n'isi yose. Yitwa Trump, yitwa Kuro. Trump we. Buri wese n'umuhamagaro we koko, buri wese n'amavuta ye. Yesu aduhana umugisha. Turi kumwe dusengerane. Haleluya.